Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel tubagezaho videos uba ku rukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu bagize uyu muryango kuko niba wifuza kubana neza n'umukunzi wawe cyangwa se wifuza kwiga ibintu byinshi cyane mu rukundo urare ubaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ntukayucikwa n'inama mbagezaho. Uyu munsi rero ni video ngiye kubaha ntago isanzwe kuko ni video nasabwe kenshi n'abasore aho bambyira bati Natasha mu byukuri tugaragariza ibimenyetso bitwereke ibihe bimenyetso dushobora kubona umukobwa ari kutugaragariza iyo yari inshuti yacu isanzwe ariko tukabona ibintu biri kugenda bihinduka umunsi ku wundi ni iki kintu gishobora kutwemeza yuko uyu mukobwa mu by'ukuri ashaka ko dukundana nabateguriye rero ibimenyetso birindwi mu by'ukuri biraza kugufasha cyane kandi nubibona kuri uyu mukobwa mushobora kuba muziranye kano kanya ariko bisa nkaho bicanga umenye yuko hari ikintu cyahindutse kandi ugomba gufatira ingamba hakiri kare kugira ngo utyaze umutima wawe utangire keya kuko zirakenewe muri aya masaha. Dore ikintu cya mbere rero uzasanga uyu mukobwa akwereka nubwo mwari inshuti zisanzwe ubusanzwe ntago yakubazaga ubuzima bwawe bwite ariko kuri ubu ngubu uzasanga akubaza ibibazo byinshi cyane byerekeranye ubuzima bwawe ntago azakubaza ibibazo ese turapanga gusohokera he iyi weekend ese ibintu bimeze bite ahubwo kuri ubu ngubu azibanda cyane ku buzima bwawe bwite buri muntu ki ukunda iki wangi iki mu rugo ni hehe ese ni iki wifuza kuba mu buzima busanzwe uzasanga ibibazo byinshi akubaza kuri ubu ngubu byibanda cyane ku buzima bwawe personnel so iki rero nukibona umukobwa bitandukanye n'ukuntu yari ameze mbere kuri ubu agatangira kukubaza ibibazo nk'ibyo ya urukundo rwatangiye kumuganza ikindi kintu uzasanga gitandukanye n'ukuntu wamubonaga mbere ushobora kubona mwari abantu basanzwe mu terablage zisanzwe ariko kuri ubu ngubu arimo arakwitegereza cyane waba wabonye icyo kimenyetso niba wakibonye aho hasi muri comment mbwira uko ubibona uzasanga akwitegereza cyane ushobora kuba uri mu bantu cyangwa se ushobora kuba uri gukora ikintu amaso ye tujuru uzasanga ari muri direction y'ahantu uri ushobora kuba wicaye mu ishuri ushobora kuba se uri mu kazi ushobora kuba se muri mu rusengero uzasanga rero kwitegereza cyane ahantu hose ushobora kuba uherereye so icyo ni ikimenyetso cyiza cyane aho akureba n'ijisho ryoroheje cyane n'amasonisoni arakureba se ukabona acuritse umutwe akakureba se ukabona arebye iruhande ni kimwe mu bintu ashobora kuba ari kukwereka ati look at me ndeba nyitegereze ni iki uri kubona nayahe masinye ndi kukwereka kugira ngo urukundo rwanyu mu by'ukuri rukomeze ikindi uzasanga imyifatire ye iri kugenda ihinduka cyane ugereranyije n'ukuntu byari bimeze mbere ushobora kubona mu by'ukuri yari umuntu wisanzuye cyane muri groupe mushobora kuba mugenda mu mapicnic atandukanye mushobora kuba mugenda ahantu henshi hatandukanye muri kumwe ariko kano kanya uburyo ari kwitwararika muri iyo groupe urabona yuko ari ibintu bidasanzwe urugero urabona yuko niba abonye yuko uje ako kanya urabona ko acecetse cyangwa se aba excited ashaka kugira ngo azane conversation azi neza yuko ushobora kuba wishimira cyangwa se ikintu icyo ari cyo cyose gishobora gutuma useka so, akagerageza akagishyira muri iyo groupe kugira ngo ubibone asa nkaho ari kuvuga ati ndeba ndimo ndagaragara naceceka uraza kubibona yuko muri groupe niwe muntu rukundo ucecetse cyangwa se uri excited cyane so ibyo bikwereke ko ari sinye mu by'ukuri itari simusiga ni sinye kwereka yuko ndashaka yuko dukundana ntago uransiga muri ubu buzima kuko sinye sinzira amajoro ambanye menshi iyo myifatire rero nta kindi kubyira uretse kukwereka yuko mu by'ukuri akwishimiye uyu mukobwa uzasanga ashakisha cyane kugera aho uri ibingibi ni ukuvuga yuko aho abazi yuko waba uherereye urugero se uri ku rusengero wagiye muri repetition runaka cyangwa se uri kuri lunch
hari restaurant runaka ukunda kuba uriho, uri se kuri plage hari amasaha ugomba kuba wagezeho, ibyo byose azashakisha information abimenye, namara kubimenya azagerageza agere aho hantu kandi bigutungure kubona uhamubonye kandi mu byukuri mutari mufitanye gahunda. Rero icyo ni ikintu cyiza cyane kikwereka yuko yakwishimiye, azaguha excuse nyinshi ati oh, ati hari umuntu nari ntegereje hano cyangwa se hari ibintu narinje kuhareba, ariko mu byukuri ubibonye kabiri cyangwa gatatu mukubitirana ahantu hadasanzwe nuko hari ikintu ashaka kugira ngo ubone. Uzasanga ashaka impamvu yatuma agukoraho. Iki ni ikintu uzabona ko kitandukanye n'ukuntu wari umuzi mu bushuti busanzwe. Uzabona se ari wa muntu ushaka kugira ngo agutokore, ubona ari umuntu ushaka kugira ngo afixing umusatsi wawe cyangwa se fixing ishati yawe cyangwa se urukweto rwawe, usange buri kintu cyose arimo aragisivea ku mubiri wawe. Ibi bikwereka yuko mu byukuri impamvu yariyo yose yatuma gukoraho umubiri we ukagukoraho, cyangwa se urabona kwiyegetseho, cyangwa se urabona ashaka kugira ngo guhobere. Icyo ni ikintu, ni impamvu azashakisha. Ndakonje, ndumva hakonje kano kanya, utiyegera hano, kwegera hano urumva yuko imibiri yanyu iregeranye. So, icyo ni ikintu uzabona kimugaragaza kandi kikwereka yuko mu by'ukuri hari ikintu kiri guhinduka cyane mu buzima utari umusanzwe muzi. Ikindi kintu uzasanga ari gukunda ikintu azi neza yuko kigushimisha. Urugero, waba uri umuntu wikundira ikintu runaka, urugero niba ukunda kuba ujya kuri piscine koga, uzasanga nawe yakoresheje uko ashoboye kose ati ariko urazi ko nanjye muri iyi minsi ndi kwishimira kujya koga. Niba uri umuntu ukunda kuba wajya ku let's say kujya ku mazu atandukanye, uzamubona nabaza abishaka nawe ashaka kujya kureba izo nyamaswa. So ibintu ibyo ari byo byose azi uko ukunda, urugero ni ibiryo wishimira, uzasanga bigerageza nawe. So ikintu icyo ari cyo cyose wumva ukunda kandi abizi kuko yabaye iruhande rwawe igihe kirekire, kuri ubu ngubu arakwereka yuko nawe abyishimiye. Ibyo rero ni ibimenyetso bikwereka yuko mu by'ukuri arimo arashaka ko muva kuri stage imwe mwinjira ku yindi. Ikintu cya nyuma ahangaha uzasanga mu by'ukuri inshuti mwari muhuriyeho kano kanya hafi ya zose zisa nkaho zizi uko game ihagaze. Iyo uje uturutse nk'ahantu ubegereye, uzasanga abo bantu nabo bari guhinduka somehow, wibaza uti why, kuki mbagezemo nkaba mbona basezeye bagiye nkaba nsigaranye n'uyu muntu. So abo bantu bashobora kuba bazi ukuntu game imeze, uko umukobwa ashobora kuba yababyiye ati ndamukunda ariko nabuze aho mpera. Inshuti rero zigashaka kukwereka yuko mu by'ukuri hari ikintu kiri hagati y'uwo mukobwa, noneho icyo bakora ni iki? Babaha rugari bakabihorera aho ngaho hagati yanyu mwembi, kugira ngo umukobwa mu by'ukuri akwereka yuko akwishimiye. So nubona yuko inshuti zawe ziragiye zibasize mwembi aho ngaho, icyo ni ikimenyetso cyiza cyane kikwereka yuko umukobwa yakwishimiye kandi yabibye inshuti zawe, kugira ngo babahe ugari muganire akubwire ikiri ku mutima. Nibyo bimenyetso rero nizere yuko mu by'ukuri bibashimishije kandi bibafashije. Abantu bose bambaje icyo kibazo nkaba nkisubije mu by'ukuri nizere yuko hari cyo urigiraho kuri iyi video. Aho hasi muri comment rero ibimenyetso bishobora kuba byinshi cyane, ntabasha kubivuga byose ngo mbirangize. Gerageza unyereke ibimenyetso waba warabonye igihe umukobwa ashobora kuba yaragukunze kandi mwari inshuti zisanzwe. Aho hasi muri comment binsangize kugira ngo n'abandi nibaza kano kanya, ibyo bitekerezo byawe ni bimwe mu bintu bishobora kuba biri kubaka community ya hano kuri channel yacu. So mu gihe ubabwiye baragenda nabo bakabyitegereza kandi bikabafasha cyane. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose, ntiwibagirwe gukora subscribe kuri channel kugira ngo ujye ubasha kureba video nyinshi zitandukanye, kandi wibuke usharinga iyi video kuri WhatsApp, Facebook yawe ndetse n'ahandi henshi waba ukoresha. Naho ubutaha Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.